Nyabusamata y'amatera agahinda n'amanyagwa adutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe. twongeye kubasuhuza mwese mudukurikira ukimbura ndi kumwe n'ibiremwa byiza nk'ibi ngibi uhita umenya aho twageze nta handi ni muri GTS season 1 Joe Gospel Talent Show muri kumwe nanjye Shaddai nkuko nabibabwiye cyane turi kumwe n'abakobwa beza cyane nkuko mubibona abakobwa beza basokoje neza b'inzobe baseka neza abakobwa beza kandi bashimana kandi baje nanone muri Joe Gospel Talent Show kugira ngo bagaragaze impano zabo zo guhimbaza Imana. Hano turi kumwe nande reka mpere ubumoso bwanjye. Murakoze. Nitwa Blandine Ingabire. Nitwa Blandine Ingabire. Turakwakira muri Joe Gospel Talent Show. Murakoze. Murakoze nitwa Immaculée Uwamahoro. Uwamahoro Immaculée turakwakira neza muri Joe Gospel Talent Show. Nkuko mubyumva cyane turi kumwe na Blandine ndetse na Immaculée nabo bakaba baje muri Joe Gospel Talent Show. Reka mpere kuri Blandine. Ese Blandine mu rugo nahagana he wakuriye hagana he tubwire muri make Blandine ni muntu ki? Murakoze. Cyambere Blandine urambaje ngo Blandine ni muntu ki? Blandine ni umukristo. Yego nsengera mu itorero rya Assemblée de Dieu mu Gatsata. Ni naho dutuye navukiye ku Muhima ariko so nakuriye. Dutuye mu Gatsata. Mutuye mu Gatsata. Asengera muri Assemblée de Dieu. Yego. Mukobwa mwiza ushimana wo mu Kristo. Reka nje kwa Immaculée. Kunda kuseka neza. Okay, Immaculée ni muntu ki? Nkuko ndabibabwiye nitwa Immaculée Uwamahoro ndi umukristo. Ndavukiye mu Gatsata nkurira mu Gatsata nkora umurimo w'Imana no muri Assemblée de Dieu kuririmba muri prayer worship team. Okay. Mwese mwavukiye mu Gatsata mutumengira amatsiko nakomeje kwibaza kera nkareba mwese murasa ese mufite icyo mupfana muravukana bimeze bite? Turabavandimwe muri Kristo gusa turi inshuti cyane. Muvukana muri Kristo. Okay. Reka ngaruke noneho ku kuntu mwahuye. Blandine Immaculée avuze ko muri inshuti cyane ndetse muri n'abavandimwe muri Kristo. Mwamenyanye ryari? Ntabwo napfa kwita mbyibuka igihe twamenyaniye kuko urumva turaturanye. Rero kuba duturanye byadusabaga guhura inshuro nyinshi. Yego. Rero abana batoya ubu tuzanye kuva tukiri abana batoya urumva rero umuntu mwakuranye ukuri umureba ni igihe kinini hashize igihe kinini mu by'ukuri. Yego. Kuvuga ngo kuva mukiri bato mwari muziranye muri abaturanye. Niyo mpamvu umusahari bavuga ngo abantu bakunda gusaya. Babagiraho bagasahari wasanga ariyo mpamvu. Reka noneho mumbwire cyane ku bijyanye no gukura kwanyu. Mwavuze ko muri abakristo. Mpereye kuri Blandine. Ese wavutse mu muryango mukijwe cyangwa waje gukizwa nyuma? Icyo kibazo kirakomeye kuko kuvuga ngo umuntu yavutse akijijwe sinjya mbyemera. Ariko navutse mu rugo basenga. Yego badutoza nyine gukurira mu nzu y'Imana kujya gusenga. Nuko ariko njye naje gukizwa nyuma. Wakijijwe ryari byagenze gute niba atari ba? Sinibuka neza urumva iyo abantu bakiri abana gusa ngewe nzi ko natuye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza nkiri umwana muto muri Sunday school. Rero njye ndagereranya nkavuga ati buriya ni nka mu 2009 ko nzi ko nigaga hagati ya P4 na P5. Ubwo rero ni hagati ya 2009 na 2010. Ubwo ufite nk'imyaka ingahe? Nari mfite imyaka ingahe? Ngereranije nari mfite nk'imyaka 10. Imyaka 10. Wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe. Ni byiza. Immaculée ikibazo namuhaje naye ndakikubaza. Wo muryango we mwavutse mukijijwe cyangwa mwaje gukizwa nyuma? Njyewe ntabwo nakuriye mu muryango ukijijwe.
ndakijijwe nyuma nko muri 2013 2013 nibwo nakiriye Yesu Kristo umwana n'umukiza w'ubugingo bwanjye kuva uwo munsi kugeza n'ubu uracyabiri. Okay, ni gute biba bimeze kuvuka mu muryango udakijijwe byagiranye umugahinduka? Ndagira ngo usangize n'abadukurikiye iyo experience, uko niba mbitekereza neza uri umwana muto ariko gufata icyemezo urumva ntago byagenze gute? Ni ibintu biba bitoroshye gukorera mu muryango udakijijwe, ubona situation nyine z'uburyo z'abantu badakijijwe mu bana umunsi ku wundi, ntago ari ibintu biba byoroshye. Gusa nyine nyuma naje kugirirwa ubuntu hamwe n'inshuti nziza, kugira inshuti nziza of course urumvikana cyane rwose. Rero nyuma yaho naje kugirirwa ubuntu nyine nisanga muri iyo nzira y'agakiza. No, ba open utubwira uti yes, tubwira uti byagenze gutya. Uko byagenze nyine nakundaga kujyana n'abashyitsi banjye gusenga, like nkaba Brandine tukajya gusenga icyumweru cya mbere cya kabiri. Ndabyibuka hari muri veille muri overnight kuri umwaka uburangiye mukajya kurara mu rusengero, numva umutima wanjye nyine ukozweho n'akantu biba ngombwa ko numva nakwatura nakira Kristo mu buzima bwanjye akambera umuyobozi neza. Uvuze ku bintu bibiri nshaka kukubaza. Wavuze uti ngo byarakugoraga kuba umuryango udakijwe, kwa n'abantu badakijwe. Ni ikihe kintu cyakugoye cyane ujya uvuga uti Mana warakoze rwose kuba waraje kunkiza? Ni ibintu bigoye, gusa hari nk'ukuntu nyine ukura iwanyu ababyeyi bawe, tuvuga urugero bisomera nk'agacupa, sibyo? Ubwo rero ukumva nk'umwana ntago wasuzugura umubyeyi akavuga ngwino ngusomye, urumva? Wasomye? Of course, no, ntago navuga ngo si byabaye byarabaye, gusa nyine urumva ni ibintu biba bigoranye, ariko ndashima Imana yo mu ijuru byaje kugenda neza kanyakira muri uwo mubare nyine wabakira agakiza. Ngize amahirwe kuvuga n'umuntu waje kunywa inzoga akazireka, umuntu wese mbwira zari ziryoshye cyangwa byari kera nari nkiri umwana muto cyane, mutoya muto pe. Ufite imyaka ingahe? It's like 5 5 years. Iyo wigeze ugutaho cyane ukavuga uti my God, ntago nabyibuka kuko ubu sinibuka n'amoko yazo, urumva ni kera pe, ni kera. Ariko ubwo se papa wawe na mama wawe ninde wakunda kuguhamagara uti ngwino ngusome? My dad. Okay, usibye noneho ibyo ngibyo hari ikindi wavuze uti 2013 bigeze aho njya muri vendatura. Kwatura biba bimeze gute? Nyine ni igihe wumva ukozwe ku mutima, ukumva nyine hari ibigomba guhinduka muri wowe, ukumva ugomba gutangira urugendo rushyashya rw'ubuzima. Urumva ubwo buzima bwo kubaho mu buzima bwo kunywa inzoga n'ibindi nyine biri inyuma, usibye ko nigeze nzinywa cyane. Urumva nibyo by'ubwana byo gusoma. Rero kwakira Kristo mu buzima bwawe ni ikintu navuga cyiza kiruta ibindi bintu nigeze kubona mu buzima cyiza. Rero habamo impinduka, habamo itandukaniro, kubaho ubuzima budakijijwe n'ubuzima bukijijwe. Reka ngaruke kuri Brandine. Wamusekaga cyane tuvuga ku kuntu ngo bajyaga ndagaruka umuseka ukuntu yabivuze ari byo byasekeje ngo tukagasoma. Siko kuri pe. Okay, so Brandine, wavuze ko mwamenyanye kera kandi yatubwiye ko uri mu bantu bamufashije kuyoboka Imana. Ndagira ngo tubwire ni ikihe kintu cyagusunikiraga kuba wajya kubwira umwana mugenzi wawe uti wino tujyane gusenga muri Sunday school? Tudusangize kuri ubwo buhamya. Hari kera nyine nawe urabyumva. Rero iyo muri Sunday school ko twe niho twakuriye, mukura bababwira ati mujye mukunda Imana, mukunde gusenga, abana bagenzi banyu batazi ibyo gusenga
batarabimenya batazi kujya guterana mu batumire urumva rero ko yari inshuti byarambangukiraga cyane kumunyuraho tukajyana gusenga. ntabwo se ababyeyi be bakubangamiraga bakamuza? Oya. ni ubwumvaga ari free ukamubona igihe umushakiye cyose rwose pe. ku buryo inshuro nyinshi twabaga turi kumwe iyo yabaga atari mu rugo nabaga ndi iwabo urumva rero niba bari banzi ntabwo ibyo ari byo byose nari kumutwara mu bintu bibi. Okay. Reka noneho tujye mu rugendo rwanyu muri Joe Gospel Talent Show. Ese mwaje gukora iki muri Joe Gospel Talent Show? Murakoze. Muri Joe Gospel Talent Show twaje nk'abaririmbyi. Dufite indirimbo yacu twakoze. Nyane ku giti cyane. Yego, yitwa Turagushima. Niyo ndirimbo twazanye muri Joe Gospel. Reka tuvuge kuri Turagushima. Turagushima mwayikoze ryari? Ntago ari kera, ni muri uyu mwaka, mu minsi mike ishize rwose nibwo igitekerezo cyatujemo turavuga wakora indirimbo. Tubona Imana iradushyigikiye nyine ibitekerezo biraza no kutubona indirimbo yarangiye. Muyita Turagushima ni ikihe kidasanzwe mwashimiraga Imana? Ndi gisubizo. Yego, murakoze. Byo gushimana ni byinshi. Cyambere byonyine ndashaka kidasanzwe cyatumye muhimba iyo ndirimbo. Muri make yakurema amashimwe yacu yose. Turashimana rero ko yatubereye nziza. Kandi mu ndirimbo yacu hari aho tuvuga ngo nta mugisha dufite Mana utari wowe. Rero urumva ko ibyiza byose umuntu agira hari mu isi ibyo turiho ubu ngubu urwego turiho ibyo dufite byose tubikesha Imana. Rero ni ijambo riri muri Zaburi twashingiyeho rivuga ngo nabwiye Uwiteka niwe mugisha, nta mugisha mfite utari wowe. Rero mu by'ukuri turagushima byaje kuko twamenye neza ko nta mugisha dufite udaturuka ku Mana, utavuye ku Mana. Urumva rero amashimwe yacu yose akubiye muri iyi ndirimbo. Noneho reka tujye iyi ndirimbo turaza kwigarukaho, ariko ngira ngo musangize abadukurikiye. Watangiye kumenya ryari ko ufite impano yo kuririmba? Yo biraza kungora cyane kumenya igihe namenye ko mfite impano yo kuririmba, gusa ngiye nikundiraga kuririmba. Wumve ngo nubwo nakubwiye ngo twajyaga muri Sunday School hari korali. Nubwo ntayiririmbyemo igihe kinini ariko nayiririmbyemo rwose. Noneho naje rero kumenya urumva abana bose bararirimba. Ariko maze gukura mukuru wanjye yantanze muri secondaire. Urumva rero ukuntu atahaga yaririmba wenda kwa kundi muririmba mu kigari. Urabizi ko niba ari abantu bose simbizi. Iyo umuntu ari kugenda rijyashiduka akarimbo kaje, yaba ari muri dusha kumva akarimbo karaje akiririmbira. Urumva rero nk'iyo muri mu rugo hari igihe biba ngombwa ko muririmba. Rero mukuru wanjye yaririmba. Nkamubwira ati sha wambabariye ukanyigisha iryo jwi yaririmbaga kabiri. Ngambabarira ndirimbe urinyigisha. Urumva rero byagiye biza gutyo ngeraho nisanga mbikunda, ariko kuririmba ni ibintu byagiye bingarukamo cyane, naho nize nararirimbaga. Urumva rero kuririmba sinavuga ngo byaje gutya, nashidutse ndirimba. Makire weho kuririmba byatangiye ryari? Impano yo kuririmba Lewe mbese mvuze ngo byatangiye igihe kiniki. Urumva gukorera mu muryango w'abantu badakijijwe, ibintu byinshi utitaho. Ibintu byo kuririmba si ibintu nahaga umwanya cyane. Gusa aho ntagiriye gukizwa 2013 ndumva aribwo natangiye uwo murongo ku ishuri, nkihata kujya cyane muri korali, mu ma worship team. Ndisanga byakuze muri urwo rwego. Brandon, uti hari ukuntu umuntu ajyaga akunda kuririmba tibura abana, akaririmbo wibuka cyane ko mu bwana wakundaga cyane nakahe? Hari akaririmbo papa yari yaratwigishije kavuga ngo nkaririmbe. Of course. Kavuga ngo bana ntimugire icyamukora, ntimutanganishwe n'uburakari. Nako mfite ijwi. Aho karirimbo
uravuga utaka ngaka kabisa n'ubu ndacyakiyoboka. Ndakibuka cyane ko papa niyo ndirimbo yatubwiye ngo tujye turirimba aranayitwigisha. Okay. Muri korali y'abana urakura nubwo uterimye igihe kirekire nkuko yatubwiye ujya muri korali y'abantu bakuru. Oya. Byagenze gute? Navuze ko abo nize niho naririmbye. Mwese mwari bakuru cyangwa nubwo mwari muri abana? Twari bakuru. Nyine urumva ushaka kuvuga ngo aho nasengeraga muri korali y'abana niho naririmbye muri korali y'abana igihe kitari kinini. Urumva rero maze gukura ngeze nko muri ndangije troncome nibwo nagiye muri worship team. Rero ushaka kuvuga gutyo umuntu akagira ngo nyine ni korali y'amasengero. Muza guhura gute weho na Immaculée kugira ngo muhure mukore itsinda? Ese ni itsinda mwakoze cyangwa bimeze bite? Mwahuye gute? Ninde unsangiza inkuru? Ninde wazanye icyo gitekerezo cyo kuvuga ati reka dukore itsinda tuzajye turirimba? Ninde gisubiza? Igisubizo. Urakoze. Tukimara kumenya ibijyanye na Joy Gospel Talent Show n'ubundi hari utuvideo twajyaga dukora turi kuririmba nubwo kwa kundi mushobora gusura abantu mugakora utuvideo two kuririmba kugira muze gusangiza abantu kuri stati ibintu nk'ibyo. Hanyuma tukimara kumenya amakuru meza ya Joy Gospel Talent Show ni njye namugejeje igitekerezo ndamubwira ariko se urabyumva gute dukoze indirimbo? Ubyumva gute dukoze indirimbo ngewe nawe turi kumwe? Arabyemera nyine dutangira gutya. Mutangira gutya. No kuvuga ngo ntabwo mbere mwakoranaga bisanzwe? Oya. Mwakoranye ubu ngubu muri twakoranye tukimenya amakuru meza. Amakuru meza atangaje muri Joy Gospel Talent Show usibye ko tubagaragariza n'impano urumva ko twahuje n'abantu. Imana ishimwe itsinda ryanyu rwose rizakomere cyane. Immaculée ucyumva icyo gitekerezo wacyakiye gute? Nacyakiriye neza. Urumva ni igitekerezo cyiza cyo gufatanya mu rugendo. Urumva hajemo rero ibyo gukora indirimbo rero numva ni igitekerezo kitoroshye. Urumva habanje byo kujya muri Joy Gospel Talent turabyemeye ubwo yavugaga ko ari gutanga akavideo gatoya. Nyuma rero aza kungezaho igitekerezo cy'uko tuzakora indirimbo. Numva ni ibintu byiza cyane. Niho mwatekereje gukora ya ndirimbo yanyu mwatubwiye mwazanye hano? Ninde wahimbye iriya ndirimbo? Mwarafatanyije. Okay. Mwaricaye murandika murahimba. Mbere yuko mutangira gukora iriya ndirimbo hari ibindi bintu mu muziki mwigeze mukora abantu baba basanzwe bazi? Mu muziki? Gute? Mu kuririmba. Usibye nyine kuririmba mu makorali. Hari ukundi kuntu hari igihe umuntu amuhamagara ati ngwino turirimbire gutya na gutya cyangwa se ugakora indirimbo ku giti cyawe? Ibyo nshaka kumenya. Nta gukora indirimbo ku giti cyawe gusa ku giti cyanjye nigeze kuririmba mu makwe. Wigeze kuririmba mu makwe? Ibyo bintu bitangiye ryari biyo makwe? Nabitangiye ndi muri secondaire mu wa 4. Nibwo nabitangiye gusa nyuma nyine ngeze nko muri 6e murumva abahajemo ibyo kwiga ushizeho amakabaraga za kubihagarika mu ko. Yes. Turimbire nk'indirimbo yawe wahereye uririmba mu makwe akantu gatoya. Yes, okay. Tubwiye. Nyabusa matajya matera gahinda namanyagwa adutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe. No, uriya musore kuri kamera urabona ko yaratangiye kurira. Niyage. Mbuze icyo ndenza. Murabasha. Iyi ndirimbo ni yande? Ni iya Kamariza. Yego yitwa Lorette. Yitwa Lorette. Ari indirimbo nk'izi ko numva ziba ziriza abantu buri iyo wayirimbaga mu mukwariya ukabona ararize bakitwagama. Barariraga nyine bigakomeza kuko nicyo cyabaga cyanjyanye. Aho kugiye kuriza abantu. Babyita
ibihozo ibihozo abantu bakabeshya ngo ni ibihozo buri aho kwa David bitera mari ibiriza okay utangira gutyo ubu ngubu se ntabwo mukibikora ntabwo nkibikora nabaye wabiretse kubera urumva ntabwo nkibibonera umwanya cyane okay reka noneho tubabaze kuki mwahisemo kuririmba indirimbo z'Imana urumva wagiye kujya uririmba mu makwe indirimbo zisanzwe nawe hari ukundi kuntu mwakoraga kandi mwakuriye n'inaha i Kigali kuki mwahisemo kuririmbira Imana aho kugira ngo mujye muri sekira kandi sekira itanga amafaranga menshi cyane kurenza gospel kubera iki mwahisemo kuvuga muti reka tujye muri gospel ariho dukorera umurimo wo kuririmba urakoze buri muntu wese aba afite message ashaka gutanga rero twebwe nkuko twabikubwiye turi abakristo bivuze ngo twemereye Kristo ko ayobora ubuzima bwacu kandi akaba ari we utugenga rero twebwe natwe icyo twahisemo ni ukwamamaza ubutumwa bwe bwiza kuko kuva twahitamo kumukurikira twamubonyeho ibyiza byinshi twahisemo kumukurikira rero urumva duhitamo no kumwamamaza niyo mpamvu twahisemo gukora gospel kugira ngo tubwire na wa muntu utaramenya Kristo ko Kristo ari umuntu mwiza ni umwami mwiza ni umwami ushobora guha ubuzima bwawe icyerekezo ni umwami ushobora kukuyobora akakugeza ku nzozi zawe akakugeza ku byo wifuza rero muri make ni uko twebwe impamvu twahisemo gospel kwiririmba ni uko message dushaka gutanga nijyanye n'ubutumwa bwiza bwamamaza Kristo ese ni hehe mushaka kugeza itsinda ryanyu ni ihe ntumbero mufite kavuga muti dufite plan tuzagera hari twumva bibaye byiza twakomeza itsinda ryacu tugakomeza kuririmba tugakomeza kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo tubicishije muri izo ndirimbo zacu mbese tugakora cyane good ikibazo kimwe nsoza negereza ku musozo mu muryango wawe hari umuntu wigeze uririmba kuko ijwi ufite ndumva hari umuntu wigeze uvanaho iyi mpano yo kuririmba yewe ntawe nzi ntawe pe ntawe Brandi niwe ninde wavanye impano yo kuririmba ntawe nzi nanjye mu by'ukuri ntawe nzi biratangaje igitangaza ntabwo ubwabo muratangaje kabisa iri tsinda ryanyu mwaryise irihe zina nta zina turabona ubu turacyari Blandine na Immaculée Blandine na Immaculée nta tu eke mugira se mama eke oya ntatu okay reka hari turebe ko abantu niba bakunda ibyo mwaje gukora bazabafasha gushaka izina okay negereza ku musozo ninde mufatiraho icyitegererezo mu muziki wanyu nabona buri muntu wese ari guseka bwo muri kuvuga abantu batandukanye reka mbere kwa Immaculée use na Bugandera nawe bantu yo kwa Brandi ngewe mu by'ukuri sinavuga ngo hari umuntu ngo mfatiraho icyitegererezo gusa hari abantu njya mbaza ati ndi kuririmba gutya na gutya ati wampaye turirimbo nakumva kugira ngo numve ko nakigira kuri uwo muntu rero abantu benshi bakunda guhuriza ku mama yitwa Topozo sinibuka neza aririmba muri Joyous Celebration aririmba ngo yakoze iriya ndirimbo Jehovah is your name bizamura twumve ako karirimbo yakoze twumve yes okay Jehovah is your name Jehovah is your name okay wow
urumva ukavuga uti nanjye rwose nzagerageza mbe nk'uwo mama. Twegera ku musozo, reka tuvuge kuri twa tubazo twa TikTok. Ndibaza nyuma y'uko mugira icyo mubwira abafana banyu, yes, abakunzi banyu. Immaculée, ukunda kurya iki? Nkunda kurya ubugari. Ubugari? Yego. Kameramani wacu urabona ko abukunda cyane. Ukunda kunywa iki? Amata. Amata n'ubugari. Icyo gihe uravuga uti wa rwose kameramani rwose ntabwo uzamushakira amata. Brandine, ku rwego ruhande ukunda kunywa iki? Yewe nkunda ji. Ji nkundira gusetsa. Nkunda ji y'agashya ikoze mu nanasi. Mu nanasi. Ndayikunda, nkunda kurya umuceri. Umuceri. Wow. Okay. Iyo wambaye neza wambaye gute? Cyane kundira amatisi. Amatisi. Nambaye neza mba nambaye itisi n'agapira. Ipantaro cyangwa ikanzu gute? Oya, agapira gasanzwe nyine. Ubwo nambara ipantaro y'itisi n'agapira. Okay. Immaculée, iyo umukunzi wawe yambaye neza aba yambaye gute? Kibazo ko kiturukira. Hajemo n'iby'abakunzi. Iyo yambaye byangora rwose. Oya, apana itise nanone. Itise se oya. Urya umuhungu wambaye akajinks. Ndi kuvuga uwawe nyine. Wanjye. Uwawe yambaye neza yambaye jinks. Na t-shirt. Na t-shirt? Yeah. Hakurya namba? Ubwo ni ibyo nyine. Ni ibyo ngibyo. Okay. Mu buzima busanzwe usibye kuririmba, n'iki kintu ukunda ukora kumva kiragushimishije? Okay. Njya akenshi mu mwanya wanjye nta kintu kindi ndi gukora, nkunda kuganira, nkunda kujya kuri chat nkaganira n'abantu. Yego, nicyo kintu nkora nkumva kiranshimishije kandi nkumva ngikoze neza. Ukumva uraganira? Nkumva rwose yego, nkumva nguwe neza mu mutima. Yego. Ni akahe kantu wakoze mu bwana na n'ubu ugiye ukavuga uti kakagusetsa? Ahubwo sinokunsetsa gusa karambabaza. Ni akahe? Kera mama yigeze kuntuma, n'ejo bundi sinzi ukuntu yari twagatekereza shumva karansekeje pe. Yigeze kuntuma, noneho urabona ko akunda abana bapyeta. Noneho arantuma nyine arambwira ungarurire. Arangije igiceri arambaza igiceri kiri hehe, agaragaje kareka nakiriye bombo kandi ndagipfumbatije hano mu ntoki. Noneho arangije sinzi ukuntu nagize gutya, mbivuga gutya nakiriye bombo ndimo ndareba gutya mu ntoki. Noneho arambwira mpereza dore ngicyo nakibonye. Urumva arangije aho kugira ngo nyimuhereze ndanga arakubita intoki. Intoki arazikubita koko ndanga gukimuha. None icyambabaje nyuma ni uko byarangiye akijyanye kandi yanankubise. Ndumva nicyo kintu nakoze mu bwana nyine kikansetsa, akongeraho nuko cyambabaje kubera ko igiceri cyanjye bakijyanye kandi wananguse kandi atari n'icyanjye. Yaco nako ngako. Nako ngako. Ni hehe hantu wumva wasohokana n'umukunzi wawe mu Rwanda? Ntabwo nkunda ibintu byo gutembera cyane, ariko nkurikije ibyo numva, njya numva abantu bavuga ko ku Gisenyi ari heza. Mu by'ukuri sindagira amahirwe yo kuhatemberera kuko n'uwo muntu abaye ahari mu gihe gikwiriye, ariko mba numva twakigira ku Gisenyi. Umva mwajya ku mazi. Twakigira ku mazi. Ni akahe kantu wakoze mu bwana ujya wibuka ugaseka?
kera ikintu cyageze kumba mu bwana n'ubu njya nibuka ngaseka negeze kujya ku ishuri nize ikigoroba nsanga rero nakererewe abandi bana binjiye ngira isoni zo kwinjira mu ishuri ngo tica ataza kunkubita nisubirira inyuma njya gukina n'abana bari bize mu gitondo noneho amasaha abafashe bo baritahira ngiye nguma aho ngaho nyine ubwo ndakina njyenyine urikina hanyuma nanjye ngeraho numva ndarambiwe ndavuga ati nintaha kare ngasanga mama yatashye arankubita ndavuga ati ubu ndabigenzane ndakomeza ndakina numva nanjye ngeze aho ndarambirwa ndavuga reka ntahe ngeze mu rugo nasanze mama yataye arambwira ati ese kutashye kare ati uyu munsi twatashye kare reka mbaze tica wawe ndabwira ati mbabara n'ukuri wimubaza none se kubona twese batumye dutaha aravuga ngo yango ndamubaza gusa nabyizera ndamubwira ati nyine nakererewe mubwiza ukuri arambwira ati genda ujye kwicira inkoni gira vuba jya guca inkoni ngo kubite naragiye nca inkoni nyine barankubita ariko n'ubu iyo mbyibutse biransetsa ndavuga uti unaziririye iyo mbimenya nari kwinjira nkajya kwiga turabashimiye cyane uburyo ki mwabanye natwe ariko mbere y'uko dusoza n'iki mwabwira abakunzi banyu n'abafana banyu mukabutsa nimero yanyu kugira ngo bazabashyigikire muri Joe Gospel Talent Show Season 1 abafana bacu beza mukomeze mudushyigikire muri uru rugendo twatangiye rwo kwamamaza ubutumwa bwa Kristo buryo mudushyigikiramo kudutora nimero 3 mugakora subscribe like na share n'udukomenti twanyu turakenewe rero nubwo buryo muraba mukoze cyane muraba muduhesheje umugisha murakaze igihe cyo bongera yego ndunga murye ndabashimira cyane cyane hari abantu badushyigikiye yego aho dusengera abo twiganye abo twabanye ahantu henshi hatandukanye twarabibonye mu by'ukuri byadukoze ku mutima n'abandi bagiye bareba bihitira namwe mwarakoze ko mwaradufashije muratwongerera rero mukomeze kudushyigikira kandi twizera ko ibyiza biri imbere yego nkuko abivuze ibyiza biri imbere nawe nakwibutsa ko niba ushaka gushyigikira Blandine ndetse na Immaculée nta kindi ukora ni ukujya kuri nimero 3 muri Joe Gospel Talent Show ugakora subscribe comment ndetse na share ibyo bihangano by'umwuka bwuzu gakomeza kubyamaza cyane amashimwe tugakomeza dushima Imana murakoze cyane mwari kumwe nanjye Shaddai ciao ciao